Noneho rero ndanagukunda cyane byatari. Ndamukoraho ntera aranyima koko, ntabwo ari amakoko. Ndagenda ntera. Ah, oya, hano nshobora kuhakora agahita yivumbura. Shenzi sha. Na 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 na. Ntase chéri, kumva mama ucecetse wajunjamye, ni isoni wagize? Baby, njye buriya ukuntu mbona gutya, njye sinjya ngira isoni. Buriya ninjye muntu wa mbere ufite urukundo kurusha ibindi bintu byose bibaho. Aha, ubundi se uri mwene musonera, wagira isoni wasaruye hehe? Reka reka, ntazo ufite. Si nk'ibyo byose se, ntabwo ngewe umugabo nkanjye w'igikomere gukomeye nkanjye Reka ye. wifunga icyana nkawe gihiye nshobora kugira isoni bibaho? Ariko buriya reka nkubwire, si wowe muntu wa mbere kuri iyi si nkunda. Reka mbwire. Niko bimeze. Niko bimeze, nta wundi muntu nshobora kwiteza, reka reka bibaho. Niyo yaba ari Geza se, ubundi ni inkingo? Ntabwo uri urukingo, ariko uru rukingo rw'umutima wanjye. Ubwo se umutima wawe urawugira? Urawugira, wumve ngo nagucukuremo n'ikibanza, nshingamo itaje ifite amagorofa 3000 kugira ngo nzakutuzemo utuje, utekanye, utuyemo wenyine. Magorofa yewe, kagora mu rurimi sa nta biti, byihorere. None se chéri, ukora iki? Ariko baby, mbere yuko ngusubiza, ngiye ngora mu rurimi, ariko uzi ko turi aba chéri n'aba chouchou? Wihangane, umbabare, nari mbyibagiwe. Aba chéri gashirira ubwonko. Erega chéri, ni ukuri rwose ntibikakurakaze. Ubu se no kuba uri igipfu byonyine nawe ni umutoma pe. Ya, ariko mana nyagasani, baby, rero noneho ibyo ngibyo reka tubivemo. Ngiye kube kuzi ko ngukunda, kuki uba ushaka kungora? Wajya reka tukikundanira. None se ubundi chéri, ukora iki? Njyewe ntabyo kwirirwa mvuga ngo nkora icyo, kuvuga ngo nkoresha iki, koko njye muntu ufite inganda zikora ibintu. Aya ma étage yose ubona i Kigali njyewe yubatse, kandi yose ni ayanjye, barabizi. Ibyo si njya kubajije, nakubajije ngo ukora iki? Njye mbese ngo nkoresha iki? Njye nyiri amafaranga, njye birombe. Satani. Muri make njye ndi hatari, ndakomeye, ndarenze, urumva? Karyesi, Karyesi, umeze ute? Komera cyane rero mwana wanjye. Wagicomoye kino cyane. Ariko si nkawe uraza unyihuraho unyihuraho, ushaka icyo gahura umunwa muri wese. Allah Allah. Uri kumwe na Ndakwiyamye. Reka mbwire Satani. Okay, umubwire ikintu cyiza nyanga rero mwana wanjye. Ikiraka cyongeye cyabonetse ubu twaririye. Ikiraka. Ikiraka cyo gukora iki? Cyo gukora ifumbire yo mu ruguru kwa Ntuza kwa Bayitazari. Reka ye. Njye ntabwo njya ntwara ifumbire, ntabwo njya ntwara ifumbire. Turiko cyabasize. Ahubwo mwana Siriya yambwiye ngo ya toilette yo kuri yuzuye tujye kuyividura. Tugiye tujye kuyividura hakiri kare. Twemeye inote iyo ya 2000. Njya mu minsi iri imbere rero kwanza. Ngiye gushaka abigitonze mviduza. Cya kiri cyawe wibuke ko gishaje. Ariko sha. Nyine turaza gusubira. Ariko mwana nibutse kandi. Uribuka zavuga cyangwa twibyara haruguru kwa Bayitazari sha? Urazibuka zavuga? Mwazitoze ngira ngo nigendera guhinga, wenda vuba nsanga byarahiye. Byose byarahiye sha. Ngiye kujya kugura umwumbati wo kuzirisha umwumbati. Ahubwo njyewe nagiye. Nuti nusanga zavuka zose. Naziriye nyine. Gise ndakina. Ariko urabona none bacomokanye icyana kimeze neza pe. Ariko ninginga Imana ngenyere kanyashi. Umva rero chéri, reka nkubwire, hari umuntu twari dufitanye gahunda, reka njye kumureba ziriya avoka nako ntaza kuza nkamubura, ugasanga amafaranga ku modoka nari kugurire na ziriya avoka nako imodoka ugasanga urayihombye. Ariko kagiye tumaze nkubaze, uretse gato ngo ibintu byo kwigendesha ubu ngubu, uretse gucukura imiyoboro y'ama toilette yo mu baturage no kuzividura, utangiye guhagarika abakobwa bandi mu muhanda. Reka twigendere gusura umunyabibazo. Mbona ko nawe ubwo urabyumvise, ntacyo tutakubwiye, ubwo urabyumvise. Mu nteruro ngufi tuvuze, ukuremo ibyawe ubibyaze umusaruro. Yampaye nturamenye ako kantu ni kabi. Kubaka etaje no kumanuka mu mwobo ucukura toilette bihurira? Njye nubaka etaje yo kumanuka ujya hasi kuzimu, nkabona kuyizamura hejuru. Urakagenda yuhereye. Ako chéri. Umva, sindi chéri wawe wakagabo k'akazimu. Ariko kadga, iyo wifata ukaza kwirirwa uhagaze ahangaha ubesha abakobwa b'abandi, hari abana nsize, ninde uri bubonye? Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Yewe, niba umusigira abana ngo abonye wabuze uwo basigira, uyu nguyu utazi kwiyoza aramenya kuboza? Ucyereke kige koza abana. Ako mabuja, ubwo urumva biri bugende gute? Aha, uko buri bugende, ugiye kujya mu rugo umese ari amakariso yose usize mu kabasi, ufate n'ariya masutiye wameshejeho, hanyuma uyanike kandi byose sange byumye. Urimo satanisha.